Anyereza muri press conference y'ikipe ya Rayon Sports, Rayon Sports yatumye itangazamakuru bike. Itangazamakuru bikomeye. Amande guhamagara imbere ndamubura. Yarashyizemo iki. Ejo, ndavuganireka. Narakubuze rwose. Ndabifite aka off, ndimo nake off, ndavuganire n'abanza, ndamubwiye ndamwarore. Ntayandi mahita. Ndeze ko yamaze imita yatajye muri mu makuru abandi bari mu bigamo mu kiganiro. I'm going to go to the hospital. Je crains les Grecs, même s'ils m'offrent des cadeaux. Jean Fidèle, izamazwa gute zo ndetaye ndangiye kwatamba yego
kukaboko ni izambarwa haba muri equipe y'abagabo n'ikipe y'abagore n'amakipe yombi yego ni kuri slaves kumaboko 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 hari hasanzwe honde hari hasanzwe iyo bita RGL company ya Jean Fidèle uvuga ko ari ya Jean Fidèle hakaba hari hanasanzwe yitwa Chop Life Chop Life ya Mr. Easy turabanza tuitese zirimutse ziragiye kuko ntabwo wakwambara kompanyi eshatu kumaboko abiri bati Jean Fidèle atubwira ati mubashe ikibazo cyiza kompanyi yitwa RGL ntabwo ikirimo wari umwaka umwe urarangiye ntabwo izavugurura ntabwo izaba ikirimo bivuze ngo iyo niyo yimukiye tap and go muzabona Rayon Sports yambaye tap and go ku kaboko turi kumwe yego ubwaza abayeho tap and go na Chop Life Choplife ku kaboko kamwe ahandi hari tap and go abonaga tap and go bavuga ngo izajya yambarwa ku kaboko k'iburyo yego iyo ni detail barakomeza tap and go izungukira aho ngaho ariko si ibyo gusa tap and go izajya inamamazwa mu kiganiro cyitwa Real Time kiba ku isango yego no mu spray pop za kiganiro cya Real Time Real Time gikorwa na bandi cya Skoro ah isanzwe cya Skoro gusa ariko bahagiyemo nande na tapango saho gusa bazabaza no ku kibuga kwa kundi ba brand no kugira rero iyo byumvikane neza Rayon Sports izungukira he izunguka iki ikintu cya mbere Jean Fidèle yatubwiye ko hari amafaranga imbumbe tapango yatanze muri Rayon Sports ariko yanze kuyavuga yaravuze ngo tujya tuvuga amafaranga abantu ari hanyuma miliyoni 50 zavuye biravuga ko ari hagati ya miliyoni 60 ariko ntibageze bayavuga bivuze ngo ni amakuru yashishishisha ariko ntibayavuze nta mafaranga hari n'amafaranga nyine ushobora kuganira umuntu akubwira ati muri range yayo twari amaze tutisaba amafaranga tugereje kuya quantifying twavuga ngo ni munsi ya 50 n'ejo ya 50 ntidukuze bakibaza yego dukuze ku gihe Jean Fidèle abyumaho avuga ati byo si ngombwa bati ayo ni amafaranga tugiye gutangira ni idiro atari ku bintu biremereye burya sayo yego ni idiro tugiye gukora iremereye cyane iyo ni iyihe rero ni idiro izafasha Rayon Sports kwigira mu by'imari ariko mu buryo sustainable burambye bizaba amafaranga ahoraza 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 niho ngeze yo hashize ariko ari mu nebe kuri YouTube yarahari bamaze kugira 128 yari tapindo bya YouTube cyane ariko ndumva bakwiye kumva bageze kugira 108 kenshi ufata umwana ngana gutya arimo kuvuga arenga 300 biyongereyeho ariko turashaka ubwo buryo buri sustainable yo sports ajibona amafaranga mu buryo burambye buteye gute rero muri sports yo sports agiye gukora amakarita abanyamuryango membership cards ku bwa Sadate byarabaye biranga birafeyiringa namenye Patrick arabigerageje umwaka ushize nabwo birafeyiringa ariko nabye Patrick atubwiye ko ngo nubwo burya byafirinze ariko ngo basaruye miliyoni 50 n'ebyiri nibura z'amafaranga y'u Rwanda ntabwo ari amafaranga mabi byafirinze kubera iki ari amakarita bakoraga barayikoreraga bakayakora atari orijinali adakomeye ikarita igahita isaza bakiyimuha itarimo n'ikoranabuhanga ikindi ikarita igura 10,000 kwikwirakwiza mu baturage baba ahantu hose mu gihugu byaragoranaga muri iyo sizi kuza gufata ikarita y'10,000 kazi Kigali amafaranga arenze 10,000 n'imbogamizi nyinshi yatubwira zabayemo yego aratubwira ngo biro tuyo kwana na ibintu AC group izaduha sayo amafaranga gusa harimo no kudukorera amakarita membership ya ariko mbere agira kuko amakarita ya tap and go arakomeye arakomeye kandi ishobora ngo ikoreye tekinoloji yambaye ku buryo ishobora kumara imyaka 10 itarangirika hagati y'imyaka 5 n'10 ubukingo bafite nyine uburyo buri advanced bwo guproducinga amakarita kandi bakora mu gihe gito kuko bashobora gukora amakarita yose akenewe uwo munsi umwe bashobora gukora amakarita y'abariyo bose bayasabye umunsi umwe akaba yarangije kandi amakarita akoze neza iyo karita ni karita iri special rero bigezeho ni karita izakora iki izakoreshwa ku kigo Rayon Sports ikarita ya tap and go umure yazagura mbere na mbere izaba ari tap and go azashobora kuyikoresha mu ngendo yekwagendera ukoresha akanyenyeri kareyo urodinga y'amafaranga ku ikarita yawe y'urugendo ukoresha akanyenyeri kareyo akanyenyeri 2 uzajya ugakoresha ushyiraho amafaranga y'ingendo ushyiraho amafaranga
yo kwinjira kuri stade kuri match za Rayo yego exclusive za Rayo izo ahereyeho match za Rayo zongo ni Rayo day na match za gicuti nzi nani baturu bashobora gutegura ama precision n'ibindi ubwo bivuze ko ari ya ya mikino Rayo iba yakiri ifite ubushobozi bwose ikarita ukoza kuri bisi uzagiye ukoza no kuri technology bazajya AC group zagizana kuri stade uyikoze wite winje hakwa ngo nubusikana oya tapandi go hanze yo muri bisi uzagira kuri stade wa rodiza amafaranga ukozo gutya tikahitiva ubuguze tiki winjira gutyo gusa nuvanga azaza n'ibyuma kuri stade yego uje ukozaho ni nk'i checkpoint usanga bubaga kayo kunyuramo nyine basaka na hantu wo gukozo gutya kuko itapandi go muri bisi kuri stade ukoza amafaranga be winjira muri stade n'ayamoka hari kibazo cyane abaye Lorenzo nzi nawe ngo nibura kitubwiraho kuvuga ngo ya miryango itari i checkpoint ya miryango isanzwe abantu binjira bakabasaka itari nyine kwa kundi ushobora gukora ngo tap ngo kwigendera iyo karita zakoreshwa ikarita kuri stade bena be kuri match za ari abafana bari bose batabwirwa kugura amakarita bashira amafaranga bakoze batashira ubwo buryo nakano gato ni nyazira tap ari gozo kuri bisi ko kuri bisi kandi abantu kwa kuri muryango uri muryango kazaba karita okay ukoza winjira abantu ukubashije ngo abantu badusikane ngo message ngo bitse ngo ya ikarita mbere na mbere ushobora gukoresha mu rugendo ukanegura tukiyo kwinjira muri stade ikindi kaba na card ya membership umuntu uzawisa za urugendo kuri umurenge wemewe bizabafasha muri database bazamenya nyine none no kumenya wa mubare maze kuvuga ibintu bingahe yego ni ikarita ya membership yego kandi ngo bizagituma umunyamuryango wa Rayon Sport season ticket ahubwo nayo bana uzwi do kufite ikarita yego uyinjira kuri match zateguwe na Rayo bizatangira kuri Rayo day ejo yego hanyuma ujye ikoje na agenda mu yina uyiyaramo abantu bo munare mambo byo bitazagorana kwibagezaho kakwa kundi byaguranaga mbere ari somba kabisa zabaye uburyo atapandi go isigaye ikora no kuri bisi mbere azimwe zijya mu ntara munda ratapandi birakora muri bisi zimwe na zimwe abantu biru sinzi waguze ikarita no kwimuhera bazaje mukorera rusizi bari mukorera rusizi bayimuheriye uri agatera bayimuheriye nyagatari urabyo bare ku byo byose yego aho rero izi aho rero izira mu bya bintu by'ubujyo burambye service yose uzaje ukoresha kuri iyo karita hari amafaranga macye azajya avaho ajyinjira muri Rayon direct ukoza kuri bisi gusa ubinyemera mu gihe ngugi kuza kuri bisi habeho 200 yawe hari duceri duke nta porcentage baturutse tugomba guhita twinjira muri kese ya Rayon Sport iyo ni ikarita kora ko ari y'umureyo ni ikarita iguhesha ama promotion mu tubari twa Skol iguhesha ama promotion kuri season ticket holders bazayabaha abantu bafite season ticket holders ni ikarita uzajya ukoresha yego bivuze ngo niba uri season ticket holder waraguze ya season yose hari ama promotion burya Rayon itanga kuri match bateguye zazini za Rayon day match za gicuti burya umuntu ufite season ticket akenshi agura ku mafaranga make ariko atagura tike ubwo atemwe n'ubuntu ya karita niyo ukoresha kugira ngo bakumenye urabyumva iyo ni ikarita rero mbera byombi zaba birimo ibintu byose umuntu yakeneye kugira ngo cyare modere kugira ngo ni ikomeye ni diremere n'ubwo mu buryo bura n'ubwo n'ubusanzwe reka musobanure reka tubisobanure neza yego mu mujyi wa Kigali nta mibare ihari ariko byibuza 40% y'abantu bagenda mu mujyi wa Kigali bagenda muri bisi yego kandi bakoresha tapandigo muri abo 40% bagenda harimo abareyo bazaza bagura amakarita ya tapandigo n'uwango wowe n'ubundi ibyo warusanga ukenera uko warusanga ukenera kujya mu ngendo ni ibisanzwe noneho urugendo ukoze niba uvuye Remera ujya Nyacyonga ugakozaho mu mafaranga 285 wenda baguciye Rayon Sport ishobora kuzagitwaramo amafaranga 5 nuva Nyacyonga ajya Karuruma Rayon Sport itware nk'abiri wamo ushobora kuzasanga mu mafaranga y'ingendo zawe uri gukoresha 10,000 hari igihumbi wahaye Rayon Sport wayifashije wayiteyemo inkunga icya kabiri gikiremere ni uburyo bwa database byarananiranye kumenya ngo baravuga ngo turi benshi muri benshi hari n'iyindi fun fact yaje ngo mu bantu batatu bahagararanye ngo abarimo umuyeyi umwe
ukumva nyine ni fun fact ni ibintu nyine ntago bizwi no kubarura abantu byarananiranye bya bintu byo mu tugari byarananiranye ariko niba bavuga ngo kwatanze amakarita 10,000 bazaba bavuga ati hano mu mujyi wa Kigali dufite abafana 10,000 ahangara mu mujyi wa Kigali gusa rero nabwo bisobanura kwa gutekereza ko kwera ko sirikirasiyo z'amatapa ngo zikorwa cyane mu mujyi wa Kigali ariyo bazakoresha iyo karita gusa oya wrong akosora amagambo y'umuntu ntarakanze Kigali we ntabwo atapana umuntu reka nkwereke kubera ko ari karita n'ubundi ya membership y'umurenge tapandi ngo ni serivisi imwe ni serivisi nyinshi iyo karita ikora umurenge azayigura nk'ikarita ya membership hari nk'umurenge ufite imodoka ye udatega zino bisi uwo mwazanye ukajyaga se azayigura nk'umurenge ikimuranga kuko ari umurenge bizamufasha muri transport ibyo rero iyo karita azagira ute azayigura nk'umurenge noneho nakenera gukoresha bisi ntazagura indi azajya akoresha iyo ngiyo mu gihe akeneye gukoresha bisi just in case noneho nitrumba n'abantu bose doko n'abari bose ngo abantu badafite imodoka n'abayifite nayo bazajya bayigira ikiro ni ikintu gikomeye cyabaye ku munsi w'ejo sport kintu yagakwiye guca akanyenyeri ikagakuraho burundu akanyenyeri ntabwo kavaho impamvu katavaho bizakorana kari akanyenyeri batubwiye ngo ni umutungo wa reyo none se uzajya ujya wenda urugero korodinga amafaranga kugura tike gute uzajya se kuri tapani bari bayigushyiraho uzajya ukoresha kari akanyenyeri wohereza amafaranga kuri ya karita ubyumva ntabwo ni ibintu bikorana bizajya bikorana uti rizatangira ryari rero mushaka mwajya mubazamo n'utubazo batubwiye ngo amakarita aratangira kubageraho bitarenze ibyumweru hagati ya kimwe cyangwa bibiri niko namenye Patrick yavuze ubwo ni hagati y'itariki 24 turiho kugera ku itariki 5 z'ukwa gatandatu cyane Rio de izaza ibintu byose byaragiye ku murongo Rio de ni ryane Rio de ntibigeze batangaza itariki basabye Stade Amahoro ntibarayemererwa baravuga ngo aho twayikorera hose niyo tuyikorera Nyamirambo iyo tekinoloji izaba ihari niyo tuyikorera kuri Stade Amahoro uziyadamuta ariko ikintu cya Rio de ikintu namenye naza kubabwira nsoza ni ikipe bazakina n'abakuru noneho yabakinnye n'abakuru nakuye noneho ndani noneho abantu baraganira bagatangira ijisho ry'abakuru bazakina urumva namenye n'andi makuru y'ingenzi cyane muri ikipe ya Rio Sports abariyo bashaka kumenya ikipe nubwo rero tugiye kugeraho uribaza ngo ikipe izakina Rio Sports kuri Rio de uyu mwaka ni iyihe icya mbere ukinjira muri Rayon Sports mu biro bya Rayon Sports hari impression ya mbere uhita ubona babanitse n'ibendera ry'ikipe yitwa Arahiri Bengazi yabasezereye kuri penalty hari n'ibendera rya Vitaro iheruka gutumirwa muri Rayon iheruka i Burundi hari n'indi kipe imwe ifite n'ibendera itarakira na Rayon Sports inshuro n'imwe ladies and gentlemen iyo kipe ntiyigeze ikina na Rayon Sports match n'imwe ariko ibendera ryayo riri mu biro bya Rayon Sports ryageze muri ti maze ayo n'amabendera wabonye nyine ayo nabonye amanitse mu biro ari mu biro muri salo hariya kuko ayo mabendera bakora ikipe ihura n'indi Vitaro arahiri yarabasezereye harimo souvenir ya Vitaro harimo souvenir ya Arahiri Al-Hilal Bengazi hakazamo na souvenir ikipe batarahura iyo rero komo na yo iyo rero konabareba in-house bahagaze bari ko iyo rero ladies and gentlemen murate kuyitangaza byaroroshye ubu wakwishyura imisoro n'amahoro waba uri hose mu gihugu hamwe na Ecobank Agents Banking izwi nka Express Point gana mu agent wa Ecobank Express Point agufasha mu kanya nk'ako guhumbya wowe bitanwanyije no gukererwa mu kwishyura imisoro itandukanye by'umwihariko umusoro ku nyungu amahoro ya gasutamo ndetse n'umusoro ku mutungo utimukanwa w'amahoro n'amahoro y'isuku rusange by'uturere twose mu gihugu n'iyindi ku mu agent wa Ecobank Express Point kandi wabona n'izindi serivisi nko gufungura konti kubitsa kubikuza kohereza no kwakira amafaranga kuri Rapid Transfer Western Union na MoneyGram kwishyura inyemezabwishyu n'izindi nyinshi cyane aba agent ba Ecobank Express Point kuri ubu urabasanga hirya no hino mu gihugu ibindi bisobanuro uhamagara 33300 Ecobank the Pan African Bank kama hizo ibibazo abarembo n'abambaje cyane hano ku YouTube subiza harabamaza ngo iyo karita izabigura ngahe
iyo karita nta bugezwe batangaza igiciro bazagitangaza aramakuru azatangaza amakarita twa dusanganywe ubwo aratagacira umureyo azagura ikarita iyo masezerano ya Rayon Sports na Tampa ngo niyazajya akoresha isanganywe ikisaza ikaba ihenda uzaye ikisaza bareterepi n'abashyize ku ruhande ugashya muri pube ugurindi abatara bari no bazakomeza gukoresha izo karita zindi ariko umureyo azakoresha ikarita ya Rayon Sports kuza arimo serivisi nyinshi byo salamu ikindi bambajije kuzagikora kuri match yose Rayon Sports yakiri kugira ngo yego ariko ntabwo ari match za shampiyona match za shampiyona arimo ufatanya bikorwa wishyuza kuri stade yego ni match za Rayon Sports exclusive yateguye harimo Rio de na match amiko na ma in season tournament shura gutegura nyine yego kizagitegura amarushanwa atandukanye niyo mikino rero hanyuma masegonda 30 Cynthia hari umuntu wanzengereje kuri YouTube amaze kwandika message 15 ngo tumubwire account ukoresha yaki tugaruke mu kanya gato cyane tubabwirira chipi za kina muri Rayon de n'abakinnyi n'abakinnyi ntabwo ari uko Cynthia neza za kina na Rayon Sports kuri Rayon de n'abazi benda iki kibuga ariko icyo yiriye chipi cyayo rimanitse mu biro bya Rayon Sports ni chipi yo mu gihugu cya Maroc bayita FC Raja Athletic de Casablanca mu gihugu Ladies and gentlemen. Kwikigero cya umuyobozi umwe muri Rayon Sports arambiye ngo turi mu biganiro kandi bimeze neza. Kwikigero cya 85% iyo kipe tuzashinda kuri Rayon Day. Nize kubera iki? Ibizahorohera gutumira ikipe kwa ikipe ikomeye cyane muri Afrika. Yarambiye ngo ni ikipe imaze imyaka 4 idakora pre-season. Yagize impamvu zayo imara imyaka 4 idakora pre-season. Era shaka gutraforinga ikumba fresh air kubuzima bw'imisozi igihumbi kuburyo ikumba utamu cyane niyo chipe yo kwirimo ku negotiation wazakine kuri Rayon de bintu bya za simba za africans ariko raja raja banagira na partnership Ubwo rero ntabwo gose ntuze ni abagaye ntoyo naperaitaho hatoyo naperi kumahoro naperi wone nyine ndimbye ndukuvuga bakore amahoro atabonetse mwaperi aba mahoro ariko woni kiraja fetti Casablanca mugiye gusoza kugira ngo twakire Iber nawe yatubwira ndaje cyane n'inkuru imwe yuwitwa Aruna Musa Majaliwa yasema wiruka yasema barimo gupanga ekipe ya sezita haba dafitemo Majaliwa sinzi kintu cyabaye Majaliwa ndayibutsa ko agifite amasezerano y'umwaka muri Rayo ejo rero nkijya kuri bikorero bya Rayo kihagera nakubitanye na Aruna Musa Majaliwa yambaye ikabutura n'agapira avuye mu biro bya Namire Patrick tunaraganira rwose na Musa turaganira Aruna Musa Majaliwa naje kubaza noneho nti Aruna Musa Majaliwa ari gusabaririza leta ngo agende ko mbona byukiye kubiba barambwira ngo agenda agiye kwa mukozi wa Rayon Sports batuye n'umukinnyi tuzagendera wose zitaha ku buryo bukomeye Getiane ni uzamwifuza ngo bakeve ni bemera kwaguma Majaliwa warahari gatandatu irahari ise kwa byuke ahangaha yaje gukora iki ngo agiye kujya mu kiruhuko ngo nikikwereka umubano mwiza afitanye na Rayon Sports uyu munsi ngo yaraje gusaba imyenda ya Rayo ayijyanire umuryango we Ah, imvune yarakize neza
ise ko yatinze Fatima Jariwa yasabye Rayon Sports kumwemerera kwivuriza mu buryo bwa kinyarwanda ariko rwari mu buryo bwa kirundi ubuvuzi bwa kizungu bwabwaga ngo oya ku bitaro kumbaga ntabwo bikunda abarundi tugira uburyo twivuza mureke abarundi tujya abaganga batuvura mureke nivuze mu buryo bwa kinyarwanda kirundi cya hariya noneho ngenzi ko ngize neza ni uko twivuza mu Burundi buriya namenyereye ahubwo baravuga bati rero sezitaha majari waraza kuba ari urwembe ahari ameze neza koramuretse agiye kuruhuka baramuha impamvu y'udufaranga agenda aryoha amere neza yishyuye ntabwo arimo gupushinga basi ngo asohoke baravuga ngo oya majari wayibaha amasezerano umuprofessional twadutanye agreement harimo gusaba gusohoka muri Rayon Sports na Rayon Sports itazaba ahari aho namusaba majari wa muri Burera bazashaka mediana abandi bakinnyi niba ari uwo sefu wenda wo kuzajya amusimbura niba ari uwo keve wo kuzakina ku munani niba ari uwo retabo mataba amusanze bose barimo kwifuza wo kuzakompletamo aho ngaho cyangwa se umuhajiri ariko kuri gatandatu nta kibazo bafite karamugereje n'umusimbura waruna Mustafa Jariwa azajya ajya amaruko Majariwa ananiwe hanyuma ikipe ya Police Football Club ngo yakoze hasi ikora hejuru irashaka kumanura abakinnyi bakomeye ku myanya cyane cyane yashegashegaga irimo defense centrale n'abarutayizamu kugira ngo ujye muri confederation ari ikipe y'injege bayita Police Football Club. Iyi polisi rero buriya igira gahunda urabizi ko n'abanyamahanga ubungubu barimo abenshi yabaguze mu Rwanda uretse umuntu bita Rukundo Onesime niwe munyamahanga uri muri polisi wavuye hanze y'igihugu ariko abandi bose urukumva nawe yaguze mu Rwanda ni Jibrina Kukevanye muri Mukura ni Sadik Sule ni Ismaila Molo yavanye muri Etincelles ahubwo bavanye muri Bugesera ninde tukumaudi bavanye muri Bugesera urikumva ni Abedi bavanye muri Kiyovu bivuze ngo abakinnyi b'abanyamahanga ba akenshi bagomba kujya bava hano mu Rwanda abakinnyi babanje kwirebera bazi ubushobozi bwabo bamwita Nduwayezu Emmanuel bamwita Emi Fayo uramubona umu agent ufite abakinnyi benshi b'abanyamahanga amaze iminsi koru nyinshi yakira ziva muri Police Football Club arizo ari bavugana nabo barabonana barahamagarana bari kumubwira bati uwo bita Ani Elijah bihagaze biti kuri Ani Elijah rero rwose abavandimwe wenda bari bazi ko polisi byarangiye byanze kuko njye ku makuru mfite Emifa yababwiye ati utwo dufaranga muri gutanga ni mutuguremo abakinnyi b'abanyarwanda ariko ntabwo byahura n'ibyo ubu tuvugana ahagaze agaciro ka miliyoni 50 nicyo bari giye kuvuga ndavuga mbere atarabona akiri umunyamahanga wakiri abanyamahanga ntibahenda amavubi ataramugura ataramunyarwanda ariko ni mbere bivuze nawe amavubi yamuzamuye cyane ataramunyarwanda agaciro kari hasi Emifa yavugaga ngo ni umukinnyi udahenze wakinanye n'abahenzi miliyoni 20 wafatwa muzishe imyaka 2 aho niho polisi yarimo neza ivuga ngo turamushaka agakina na bari barumvikanye biri ku murongo urumva ariko ekipe yita APR yatejemo ngo imuriho cyane irashaka kumukinishanya na Mbaoma uyu anerica akina mu bitugu bya Mbaoma ari umusavinga asunika amukorera ama espace urumva Emifaya na Ale Elijah Seba ewana batumbagiza ibiciro nibura kumusinyisha imyaka 2 minimamu barabara ngo uraduha miliyoni hagati ya 20 na 30 umwaka umwe niyo myaka ibiri uraduha miliyoni zitari munsi ya 50 cyangwa 60 urumva baragira ngo bari nawe basigira Bugesera kubera ko aracyafite amasezerano muri Bugesera kugeza 2025 ntabwo yavamo rero ntacyo basizemo ubwo rero polisi kuri Ani Elijah yashinyeho biranga ariko umukinnyi igiye kwinjizamo by'ikibazo cy'igihe nuvuga ngo it's just a matter of time kugira ngo uwo mukinnyi ava aho arinjira muri polisi
bavuganye bumvikanye byose byarangiye ukumva ikibazo kirimo ni kimwe cyonyine uwo mukinyi yitwa Richard Kirongozi Bazombwa yabwiye Kiyovu ngo sezita biragwe ko naguma muri Kiyovu kubera ko iyi sezo yo muri Kiyovu ifata nkaho igomba kumumurika akajya mu kipe yindi isumbuyeho arashaka rero ikipe izakina imikino ya Afrika akagaragara none no kugira ngo indi sezo imuhypinge abe yanava mu Rwanda ariko muri APR isa naho byanze muri APR byaranze no muri byaranze iyo nizakina imikino mpuzamahanga ya Afrika yaganiriye na polisi barahuza neza ku kijyanye n'amafaranga bamuha ikibazo kirimo rero ni kimwe ikipe ya Kiyovu iri mu rungu abangabo iravuga ngo turarekura Richard Kirongozi nibyo twaba tugiye ku ruhande rwe tukamubanira ntitumufungirane ariko ko tutemere gusinyisha umukinnyi kandi tutemere no kubasimbuza biragenda ntabwo ekipe zasohoka bifuza Richard Kirongozi muri mu Rwanda nako Kiyovu mu Rwanda kandi dahemba neza Bayo babakure ibihano cyo bakura abantu bakira none babakemeza kwinjiramo wowe itangiye hadinze rwanda kagiye cyo aje muri Korea byarangiye nawe ni kibazo cy'igihe ibe yasohoye amasezerano macyo cyo gahunda yo kugira abantu warufite operation kugira abantu abakinyi bagera mu nane bagomba gutandukana na APR kugira ngo batange space nyinshi abakinyi bandi bakomeye ariko nigeza ko zabatangaza n'abanyarwanda Nabonye bivuzemo bazotanga abakinyi batandukanye bakuri ya France.